Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri isanga. Umugabo akururwa n'ibyo abona, ibyo abona nibyo bimukurura kugira ngo agukunde, kugira ngo akubahe, kugira ngo akubahishe. Ibyo byose ni kubera ko ibyo aba yabonye. Ubwo urumva rero ko bafite ikibazo cy'uko abadamu baseriva batameze neza. Ni ukuvuga ko niba yavuze gutyo wenda na gahunda no mu cyumba wenda nabwo nuko nguko, hari ukuntu ugenda mu cyumba ibitenge ibiki iki byose. Nababwiye mwa badamu, abadamu nkunda kuganira nabo cyane in box, nkunda kubabwira ngo ifate neza, kora umusatsi wawe, kora mu maso hawe, nubwo utashyiraho nani powder nyinshi, kora ka lipstick, bimke garagara neza mu gihe ugiye guhura n'umugabo wawe. Yaba ugiye guhura muri rugo muri icyo gitanda, yaba ugiye kumwakira mu rugo, ambara akantu. Mu gihe uzi ko umugabo wagiye kugera mu rugo, fata dushe, ufata ga parfait n'amavuta ahumura neza ariyo ukoresha, ubundi wambara akantu. Wambara akajipo keza, wambara agakanzu keza. Nkunda kubwira abantu ibara ryinshi bakunda kwambara, umweru abagabo bakunda umweru urabakurura, umutuku urabakurura. Ujye ugerageza kugira ngo ikiganiro ntabwo nari ngirangije. Murabizi yuko kare nakoze ikiganiro, ariko nyine kubera ko iminota mike yabaduhereza ntabwo nigeze nkirangiza. Nendi kubabwira imyenda umugore yakwambara agakurura umugabo, agakurura umugabo we, umugabo wawe ebantu ugahora umufite gutya ku mutima. Nababwiraga umwenda w'umweru niba ugiye kwakira umugabo wawe, ambara umwenda w'umweru, agakanzu cyangwa akajipo n'ishati by'umweru cyangwa agakanzu k'umutuku. Urabyumva? Ibyo nabyo bikurura amaso y'umugabo. Burya abagabo nababwiye nta bintu byo guseriva umugabo wawe wambaye ibitenge, ugize wambaye icyo hasi n'icyo hejuru, ngo nyine ngo niko ngo nyine ngo umudamu agomba kwambara. Reka mbabwire ikintu, abantu bari hano hanze bari kugutwara umugabo wawe, abari gutwara n'iki byose, mu by'ukuri byo bamutwarisha ni ibintu byoroshye cyane, ni ibintu byoroshye kandi nawe ushobora gukora. Ni amagambo meza, kwambara neza, gusa neza. Madamu wendi kugana nawe, kora umusatsi, kora umusatsi. Abantu b'abarokore ntago mudefiriza, ntacyo bitwaye, ariko umusatsi nubwo waba utawudefiriza hari icyo ushobora kuba washyiramo, umusatsi ugasa neza pe.
ugasa neza ugashyiramo tuvuta ukawoza ukawusokoza undi ugashyiramo tuvuta ugashobora kuba wafunga ukuntu cyangwa niba ari mugufiya kwa wawusokoza ukuntu mu maso ukagerageza kuba utari kuyaga mu maso ubundi umugabo wawe yakomanga kujya kumwakira sohoka wambaye akantu ugende kumukingurira umuhereze karibu ndashobora kugira kuza kubona komantere muri buze kumbwira guse chantari ngo nk'abantu dufite abana ngo ubwongo bw'ibyo ngibyo twabikora ngo byo kwambara akantu n'ibiki byose ntago nange nkubwiye ngo wambara ubusa urashobora kwambara umwenda umwenda uri wose utari hejuru y'amavi nta kibazo urashobora kwambara umwenda uri hasi ya mavi gatoya ariko nyine bigaragara neza noti bitenge rwose ibitenge ndabiyamye no ibintu by'ibitenge mubivemo byugerageza kugira ni umugabo wawe ugomba kugera mu rugo ba ndi kuvugana n'abadamu babandi bavuga ngo ntago nzi cyo ngomba gukora kugira umugabo wanje ahora nkumbura igihe cyose cyose niba atari mu rugo mwandikira utu message mwohereza dutima mwohereza iki byose kuburyo ari bugere mu rugo avuga ati ba wese sinzi niba ndi bugere ku mugore wanje ubwo rero ibyo bintu byose nibyo ushobora kuba wakururisha umugabo wawe ugahora ufite umutima we igihe cyose cyose n'abati biraya bajya kubeshya ngo ninzaratsi inzaratsi se nibiki hari ukuntu ushobora gukura umugabo wawe ubundi unamusengera nk'uko nabibabwiye ubushize Imana rero ikomeze kuba umugisha ndabakunda cyane yari Chantal Hakiza.